Ndabasuhuje aho muri hose. Uyu munsi nifuje ko tuganira ku muco rusange w'Abanyarwanda. Niba uri umunyeshuri cyangwa se umuntu mukuru wifuza kumenya byinshi kuri iyi ngeri y'ubuvanganzo yitwa imigani migufi, nguhaye ikaze. Nanjye ndahakubereye, ndaha nk'inguri y'umugwegwe. Imigani migufi nanone yitwa imigani y'imigenurano. Izi ni interuro zivugira mu marenga zishaka kwigisha, kuburira no gukosora abantu. Reka noneho turebere hamwe myinshi mu migani ifatiye ku ijambo umwana. Birumvikana ko myinshi muri yo igaruka cyane ku burere n'imico by'umwana, ariko nanone indi ikifashisha ijambo umwana igamije kubwiriramo abantu bakuru. Wewe umunyeshuri rero, kuri uyu mwitozo ukurikira. Gerageza kujya wuzuza umugani mbere y'uko nkukubwira wose. Reka dutangire. Umwana apfa mu iterura. Uyu mugani usobanura kimwe n'undi ugira uti igiti kigororwa kikiri gito. Umwana utabwirwa yishe inyoni itaribwa. Uyu mugani uvuga ko umwana cyangwa se n'umuntu mukuru utumva inama n'impanuro z'abamukuriye cyangwa se abandi bantu muri rusange birangira akoze ibidakorwa, birangira ahuye n'akaga. Umwana wanze kumvira se na nyina, yumvira ijeri. Uyu mugani uvuga ko umwana wanze kumva inama n'impanuro z'ababyeyi cyangwa se abantu bakuru akabasuzugura mu bundi buryo butandukanye, ahura n'ingaruka mbi ndetse akicuza impamvu atabumviye. Umwana murizi ntakurwa urutozi. Uyu ni umugani wumvikanisha ko iyo umuntu ahora atabaza cyangwa ataka kandi nta kibazo afite, abantu bageraho bakabimenyera. Noneho yazagira ikibazo gikomeye koko akeneye ubutabazi, ntibamutabare, bakibwira ko ari kwa kundi yabaye nyine. Umwana wanzwe niwe ukura. Uyu mugani usobanura ko umuntu wanzwe, utitaweho, wirengagijwe, ntafashwe, ari we akenshi ukunda kugira ahazaza heza, agatera imbere, akaba igikomerezwa bigatungura abantu. Umwana w'ubwenge yumvira mu rusaku. Iyo wumvise akantu k'ibanga cyangwa se kagukebura kazagufasha mu bihe bizaza, ukakumvira mu kindi kiganiro cyangwa se amagambo menshi umuntu yivugiraga, ushobora kugira uti umwana w'ubwenge yumvira mu rusaku, kuko wumvise akantu kazagufasha mu magambo menshi ukakitoranyirizamo. Ariko uyu mugani nanone ushobora gucibwa na nyiri kuvuga ayo magambo menshi nyuma y'ikiganiro cye, kuko azi ko hari abo yakeburaga, akagira ati umwana w'ubwenge yumvira mu rusaku. Umwana uri iwabo avuna umuheha akongeza undi.
buriya rero umwana uri iwabo ashobora kumena nk'ikirahure agahita afata ikindi cyangwa akanafata bibiri yewe, ariko umwana w'umushyitsi hari ubwo yagira isoni n'ubwoba cyangwa se yanabikora bigafatwa nabi. Baciye umugani rero iyo babonye umuntu uri aho yisanzuye nk'iwabo se cyangwa mu muryango afashwe neza cyane, hanyuma bigatuma ateta akabona buri kimwe yifuza, mu gihe ku rundi ruhande uwavuye ahandi we adashobora kukibona. Vuguziga ni umwana w'umunyarwanda. Mbere yo kuvuga banza utekereze ku byo ugiye kuvuga, mbese ntupfe kuvuga ikikujemo cyose, dore ko akarenze umunwa karushya ihamagara. Umwambari w'umwana agenda nka se. Uyu mugani wumvikanisha ko imfizi ibyara uko ibyagiye, mbese inyana ni iya mweru. Iyo ni imigani yumvikanisha ko imico abana babonana ababyeyi babo ariyo bakunda gukurana. Utazi umukungu yima umwana. Bakunda kuvuga ngo umwana ni umutware, mbese ntukagire umwana nabi kuko ari we mukungu cyangwa se umukire n'undi muntu ukomeye w'ejo hazaza. Umwana udataramanye na se ntamenya icyo sekuru yasize avuze. Uyu ni umugani udushishikariza kuganira n'ababyeyi cyangwa se abantu bakuru, kuko tubigiraho byinshi byiza. Umwana uzaheka ntumwicisha urume. Ariko ibaze nawe gushyira umwana mu rume agatoha kandi uzi kuri bumuheke, ntabwo yaba ari byo. Umuntu muzakorana, muzabana, uzakenera cyangwa se uzamufasha mu gihe kizaza, wirinda kumugirira nabi, wirinda gutuma agira ingorane cyangwa se n'ibindi bibazo, kuko bizakugarukaho, mbese nawe uba wiyongereye ibibazo, wibuke ko ari wowe uzabikemura. Uburezi bw'umwana butangirira ku kiriri. Uburezi bw'umwana butangirira ku kiriri bukarangirira ku kiriyo. Kurera ni uguhozaho. Kuva umwana avutse kugera apfuye aba akeneye inama, ubumenyi no gukosorwa. Ni ukuvuga ko nta mwana ucuka ku babyeyi be burundu, kabone n'ubwo yaba amaze kuba mukuru, umugabo cyangwa umugore, aba agikeneye kugirwa inama, kwiga ibintu bishya no gukosorwa, cyane cyane bikozwe n'abakomokaho n'abandi bantu bakuru bamuri iruhande. Ndabashimiye cyane mwese, reka tuzongere ubutaha.